Zaburi ya 35. Zaburi ya Dawidi. Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya. Enda ingabo nto n'inini, uhagurukire kuntabara, kandi ushingure icumu mu ntagara, wimimire abangenza. Ubwire umutima wanjye uti ni jye gakiza kawe. Abashaka ubugingo bwanjye bamware, bagire igisuzuguriro. Abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwe ipfunwe. Babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi marayika w'Uwiteka abirukane. Inzira yabo ibe umwijima n'ubunyereri, kandi marayika w'Uwiteka abagenze. Kuko bantegeye ikigoyi ku bushya badafite impamvu, kandi badafite impamvu bateze ubugingo bwanjye ubushya. Kurimbuka kumutungure, ikigoyi yateze abe ari we gifata ubwe, akigwemo arimbuke. Nibwo umutima wanjye uzishimira Uwiteka, uzishimira agakiza ke. Amagufwa yanjye yose azavuga ati, Uwiteka ni nde uhwanye nawe? Kuko ukiza umunyamubabaro umurusha amaboko, ukiza umunyamubabaro n'umukene ubanyaga. Abagabo b'ibinyoma barahaguruka, bakandega ibyo ntazi bakabimbaza. Ibyiza nabagiriye bakabyitura ibibi, bikampindura nk'imfusha. Ariko njyeweho iyo barwaraga nambaraga ibigunira, nkababarisha ubugingo bwanjye kwiyiriza ubusa, ngasenga ncuritse umutwe mu gituza. Nkamera nk'aho ari inshuti yanjye cyangwa mwene data urwaye, nkiyunamira nkambara ibyo kwirabura nk'uborogera nyina. Ariko ncumbagiye barishima baraterana, abatagira umumaro banteraniraho sinabimenya. Baranshishimura ntibarorera. Bampekenyera amenyo nk'uko abakobanyi bakora, bakobana ibiteye isoni aho abantu basangira. Mwami, uzageza he kundebera gusa? Kiza ubugingo bwanjye kurimbura kwabo, icyo mfite rukumbi gikiza intare. Nzagushimira mu iteraniro ryinshi, nzaguhimbariza mu bantu benshi. Abanyangira impamvu z'ibinyoma be kunyishima hejuru, abanyangira ubusa be kunyishiranira amaso. Kuko batavuga iby'amahoro, ahubwo bajya inama yo gushaka ibyo babeshyera abatuza bo mu gihugu. Basamiye cyane, baravuga bati aha, aha, amaso yacu arabibonye. Uwiteka arabibonye, ntuceceke. Mwami, ntumbe kure. Ivurugute ukangukire kunshira urubanza, urubanza rw'ibyanjye Mana yanjye, Mwami wanjye. Uwiteka Mana yanjye, uncire urubanza rukwiriye gukiranuka kwawe, we kunyishima hejuru. Be kwibwira bati aha, nicyo twashakaga. Be kuvuga bati tumumire bunguri. Abishimira ibyago byanjye bakorwe n'isoni bamwarane, abanyirata hejuru bambikwe isoni n'igisuzuguriro. Abakunda ko nsinda nk'uko bikwiriye, nibavuze impundu bishime. Iteka bavuge bati Uwiteka ahimbazwe. Wishimire amahoro y'umugaragu we, kandi ururimi rwanjye ruzavuga gukiranuka kwawe. Ruzavuga ishimwe ryawe umunsi wire. Haleluya.